Yatse turebe. Ongera watse turebe. Ariko uravuze ngo witwa Sage. Sage. Irindi? Rwatangabo Sage. Rwatangabo Sage. Ibi bintu wabyigiye he? Ninjye wagiye ubikura mu mutwe mbyiga nyine. Natangiye mena kubyakiriza ku mabuye, nkajya nakirizaho kamwe, ibi ntarabivumbura. None ubu ufite iyihe gahunda? Gahunda mfite ni yo kuzakora imodoka. Uzakora imodoka igenda neza neza. Utuye mu wuhe murenge? Umurenge wa Kinyinya. Akahe kagari? Akagari Agacuriro. Agacuriro. Umudugudu? Wa Kigarama. Acanye n'amatara. Ongera wicare turebe.